Muraho neza nshuti zanjye, nizere ko muri amahoro, yambi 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 cyane, twari tumaze igihe tutabonana ariko ubu naje turi kumwe, muri amahoro, nanjye ndaho ndashima Imana, twaje tuje. Mwabonye ko twahinduye izina rya channel, kubera ko mbere twakoreshaga Bumuntu 7 TV, abakunzi bacu bakomezaga kurekarama bavuga ko badusearchinga bakabona abandi bantu twitiranwa, twebwe rimwe na rimwe bakatubura, biba ngombwa ko duhindura amazina. Mpitamo gushyiraho amazina yanjye nk'uko mubizi, Malayika Kami Kevin. Ubu tuje mu bikorwa bishyashya, nta kujya kure cyane y'ibyo twakoraga, n'ubundi ni ukugirana inama, guhugurana, kwishima, aha ni ukwisanga, ni nko mu rugo. Ndabizi hari abifuzaga kumbona kubera ko twakoreshaga ama audio n'amafoto ari naturel, naje mumbabarire ntabwo ari ukubatenguha, ni za gahunda z'ubuzima zigenda zikagutwara, gusa ubu turi kumwe njenje nshuti yanjye, niba ufite umuntu ukunda, umuryango wawe se cyangwa se abavandimwe bawe, ndagusabye woherezeyo link, ubabwire ati mukande kuri sub aha hantu, kubera ko umva bimeze uko, birashyushye, tuzanye imbaraga, tuzanye ibikorwa byinshi bidasanzwe, gusa igikubiye hamwe ni uko tugomba kwishima kandi ubuzima bwacu bukaba bwiza, kubana hafi, guhugurana, kugirana inama zitandukanye, mbega hahandi tugomba gusaba ati Uwiteka abana natwe, kugira ngo duhagarare muri iyi si tumeze neza imbere n'inyuma, umutima na roho bike rwose bike. Uwiteka Imana akomeze abareberere, abahe intsinzi mu byo mukora mu buzima bwa buri munsi, turi kumwe cyane, umva mwisange. Ndashimira by'umwihariko Mana we nari mbyibagiwe, ndashimira buri muntu wese wakanze subscribe, narishimye naranezerewe, umuntu wese wajya muri comment akagira ikintu avuga, byaranshimishije cyane. So mwumve ko turi kumwe, ndabakunda, nakagaruka, umva ubu ngubu nta guhagarara, umva buri kanya buri kanya buri kanya tukaganira tukisanzura, muri make ntabwo nzongera kubura, ndabibasezeranije, Uwiteka Imana azabinshoboze, kandi namwizere ko meze neza, mu byo mukora se muraronka, abarwayi Uwiteka abane namwe, muhumure, muhumure mukomere, mwumve ko ejo hararabagirana, inyenyeri yawe igomba kurasa, ugomba kwishima, ugomba kunezerwa, ugomba kumva ko kuba ugihumeka byonyine ni intsinzi ikwereka ko ejo buri kimwe cyahinduka, ibyo ubona utageraho byose wabigeraho. Rero icyo mbifurije ni ukuguma mutekanye mu mbaraga z'Imana, mukagumana ingufu mu mikorere yanyu, iterambere rikihuta, ni ukuri Uwiteka Imana akomeze abane namwe, turi kumwe cyane, mbega ubu ngubu buri kanya buri kanya buri kanya ni ukuba turi kumwe nta kuburana, nagerageje kuba nakoresha videwo wenda nubwo itari kugaragara neza nk'uko mubyifuza, ariko mumbabarire vuba cyane biraza gukosoka nitubona ibikoresho bihagije, ariko turi kumwe, Uwiteka kandi ari kumwe natwe, rero mukomeze muronke, ciao.